Yes, twasuhuze kandi tubahe ikaze mwese mudukurikiye hano kuri Iris TV, twizera ko mukomeje kugubwa neza. Ikaze abantu bari mu Rwanda ndetse no bice bitandukanye by'isi, bari muri za diaspora zitandukanye, mbese muraho mumeze neza. Uyu munsi rero twatembereye twasuye imwe muri business cyane cyane usanga zikorwamo n'igitsina gore. Ni ibintu byiza cyane ko muri iyi minsi abagore usanga barihangiye imirimo, abakobwa bari biwacu bakora akazi gatandukanye kugira ngo babashe kuba babaho. Ibushize naganiriye n'umukobwa ukora massage, mbona ikiganiro gikunzwe n'abantu benshi cyane, barantwandikira ariko bamwe ntibashira amatsiko y'ibintu bimwe na bimwe, bituma uyu munsi mvuga ni ngomba kugenda muri business ikora massage, hanyuma tukaganira n'abantu baho. Tukinjira rero nkuko muri kubibona kuri kamera zanyu, turahera imbere ahangaha ari umuntu ugiye kutwakira. Muraho neza? Neza. Murakomeye? Yego turakomeye. Murasa neza rwose. Murakoze cyane. Umweru murasa neza, muraberewe. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Arimo mvuga ni uyu munsi nifuje gusura business y'abantu bakorera massage, bafasha abantu kuruhuka. Imirimo usanga itanga akazi ku bakobwa benshi ku bari hano mu Rwanda, ariko rimwe na rimwe ugasanga ari n'abatanga commentaires ni negative, batarumva neza kano kazi. Byose baza kubisobanukirwa ubundi umurimo wa massage, ariko banza bibwire n'abantu by the way. Okay, murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Uwayesu Alphonsine. Yes. Ariko cyane nzwi ku izina bita Alpha. Akazi kanjye mfite business zikora massage. Ndumva ari ibyo. Okay. Alpha ni imwe navuga ngo muri imwe, niba nahita company, niba ari sinzi uraza kudusobanurira, ariko numvise bishamikiye ku izina ryawe ry'agatazirano, ariko nkunze kuyibona henshi hano mu mujyi wa Kigali. Ni bamwe mu bantu ushobora gusanga bakora massage hazwi mu mujyi wa Kigali. So hanyuma Alpha byatangiye gute kukunze kwita Alpha? Maze kubona ahantu nka habiri gutyo. Ya, murakoze. Alpha ni group. Dufite amashami atatu: Kimironko imbere ya gare, munsi ya Beka Kimironko, mu Gatenga ku murenge waho. Tuwagira sauna nziza cyane, massage nziza, tugira abakobwa bazi gukora massage beza bibyuki. Ndabigutuye. Biragaragara turi kubabona hariya muri background. Bakora ku muntu rikaka. Turanavura. Dufite ubuhamya bw'abantu benshi twagiye tuvura umugongo, imitsi, abantu. Mbese dufite ubuhamya bw'abantu benshi. Sinzi munadutunguye, twakabe twazanye umwe mu bantu twavuye. Ibuta tuzabareba. Bakaba ku buhamya. Murakoze. Hanyuma hano tubasanze by'umwihariko ni mu Gatenga ku murenge, wenda uraza kumfasha urangira abantu mu buryo bwagutse, ariko ahandi hantu Kimironko naho barangire, hanyuma noneho twinjire mu kiganiro. Nabakira bari guhamagara? Nabakira bari kumamagara, baba bamereye nabi. Mwakwihangana nkabarangira. Okay. Allo? Tutatunumviraho lokasiyo. Dukorera hano mu Gatenga imbere y'umurenge ya Kimironko, kuri Medi Motel no munsi ya Beka. Ubwo mwaza nta kibazo. Yego arahari. Yego. Okay, murakoze. Numukiriya ashaka ko tumurangira. Okay. Ubwo tusa tunumviraho natwe. Mukorera hano ku murenge mu Gatenga na Kimironko. Medi Motel nayo ba Kimironko? Iba Kimironko. Imbere ya gare neza, mu gikari cyangwa ku kabanki. Okay. Yego. Hanyuma ndimo kwintroducinga ikiganiro nabivuzeho gatoya. Bushize naganire n'umwe mu bakobwa bakora massage hano mu mujyi wa Kigali. Abantu bareba ikiganiro ari benshi, abamwe bagira comments ziri positive, abandi ziri negative, ariko ntibarumva neza ubundi massage uryikorwa. Donc bansobanurire ubundi massage muyikora mute, mu buhe buryo muyikorera abantu bafite ibibazo, mu buryo bwagutse dusobanukirwe massage yanyu kwimeze. Murakoze. No kuvuga ngo massage abantu benshi bayumva ku buryo butandukanye, ariko massage ubundi ni gororangingo. Hari niyo dukora ya reflexology bita iyakuramyakura mu Kinyarwanda gisesuye.
abantu dufasha rero ni umuntu uwo ari we wese, umuntu wese ukeneye kuruhuka twamufasha, umuntu urwaye umugongo, imitsi, umuntu urwaye umutwe, abo bose turabafasha. Ikindi buriya massage ituma cyane cyane ku gitsina gore uruhu ruba rwiza, ku bagabo naho umugabo akoresheje massage wenda uzarebe nk'abagabo bamwe na bamwe usanga uruhu rwabo ruhora rutose, ntabwo ashobora kugira stress. Murabizi mu mujyi wa Kigali cyangwa se mu gihugu hose abantu benshi bafite stress kubera ibihe turimo, gushakisha, gutekereza cyane. Ndakeka ari twebwe abantu ba mbere dushobora kubavura. N'ahandi hantu wajya wabona serivisi nziza nko muri Alpha. Alpha turabambere, si ukwitaka n'abandi bantu bazajya bababwira. Okay, ni byiza cyane. Buriya n'abantu badukurikiye bazarushaho kugira amatsiko yo kuza kureba uburyo mukoramo, ariko by'umwihariko ndashaka no mukanya kuganiriza abana bakobwa bawe, watubwiye abakobwa b'ibyuki rwose bakora massage. Ni nabyo kuko ndi kubibona bagende batubwira uburyo bakoramo akazi, uburyo bakiramo abantu, imbogamizi bahuramo nazo n'ibindi bitandukanye, uburyo societe yaba ibyakira, famille mu buryo rusange, ku buryo mbona ari akazi ka abana b'Abanyarwanda, akazi bashobora kuba bakora kakabatunga cyangwa bakabaho, nkuko abantu benshi batarakamenya, batarakwiyumvisha. So umuntu utaramenya ibya massage cyangwa se ushobora kuba abifata ukundi kuntu, n'icyo bamubwira? Ikintu navuga nuko akazi ka massage ni akazi nk'akandi, byongeyeho n'ubuvuzi. Muri massage niho nk'uko umuganga atashobora kuvuga ikintu umurwayi arwaye, cyane cyane njya nigisha na massage nk'abanyeshuri nigisha, ikintu cya mbere mbabwira ko massage ari ubuvuzi, badakwiye kumena ibanga ry'akazi. N'ubonye umukiriya uri gukorera afite nk'inkovu ahantu, si ngombwa ngo ubwire mugenzi wawe ngo afite inkovu. Impamvu rero bamwe bayifata ukundi kuntu nuko nta busobanuro buhagije babifiteho. Massage ni akazi keza, ni business, ni ubuvuzi. Hari abantu benshi byagiye biteza imbere, hari abo byagiye bifasha, hari abakobwa benshi mfite nkoresha n'abagabo bafite imiryango batunze. Yego. Kugeza ubu ngubu ufite abakobwa bangana gute bakora kano kazi muri business yose muri rusange? Muri business yose mfite abakobwa bagera muri 40. Wow. Nkoresha. Ni benshi cyane. Kandi bafite ngo ntabwo ari abakobwa gusa, harimo n'abamama, hari n'abagabo. Oh wow. Zimwe wowe wenda narabibibariza, zimwe mu mbogamizi bakubwira ko bahura nazo mu kazi bakora ka buri munsi ni zihe? Imbogamizi akenshi bambwira bahura nazo nko kumva ko babita amazina adasobanutse, kumva ko gukora massage ni indaya, ariko ntabwo ari byo. Ndagira ngo utekereza ko bihera hehe? Udusobanura, utekereza ko bituruka ku ki umuntu ushobora kuvuga icyo kintu? Ni imyumvire mikeya yo kudasobanukirwa massage ni iki, ese massage ikorwa iki. Ndatekereza nta muntu wakoze massage ujya uvuga ngo abakobwa bakora massage ni indaya. Ni umwuga nk'uko habaho umwuga w'ubudozi, habaho umwuga uwo ari wo wose. Okay, ni byiza cyane. So rero urakoze. Wenda umwihariko wanyu mbere ko nkurekura ukaduha abakobwa bawe tukabaganiriza, umwihariko wanyu wabwira abantu nk'umuntu udukurikiye muri kino kiganiro uvuga ati umaze igihe kingana iki gukora kano kazi? Wowe? Maze imyaka 6 nkora aka kazi. Umwihariko wacu nk'abakobwa benshi nkoresha tuba promotion, bakajya mu Bushinwa, bakajya i Bugande kureba ahandi hantu ukuntu bakora. Ni umwihariko cyane cyane. Hari n'abakobwa bajya gukora training mu bindi bihugu bakaza gukorera hano. Abakobwa banjye niyo promotion nkunda kubaha kandi mbona bidufasha. Nawe ujya ubikora? Ujya ugerageza? Ndabikora cyane, ndi umuspecialiste kuko massage nago nize mu Rwanda. Yego. Wayize mu Rwanda? Nago nayize mu Rwanda. Wayize? Nayize Uganda. Okay. Byiza cyane. Ubashije kuduha overview cyangwa se ishusho rusange y'akazi kanyu. Hanyuma by'umwihariko reka tuninjire tunaganirize bari abakobwa, ubaduha iminota mikeya n'ibinashoboka turimo dusoza uraza kuduha na contact abantu babonaho turangira neza uburyo umuntu abageraho kugira ngo bafashe abantu bafite ibibazo byo kuruhura imitsi no kuruhuka ni benshi.
ubwo wenda turasubira mu kanya. Urakoze cyane. murakoze namwe. Okay, mera mikoro bari abakobwa bacu. Aha, cameraman Emilie nawe wegere. Yitwa Clemence. Yes, muri kubibona rero uyu munsi twigire kuri tele. Ahantu duhagaze ni mu cyumba gikorerwa mu massage. Tumwe n'abakobwa beza bakora massage. Barasa neza rwose, nakazi bishimiye, nakazi bakora mu buryo bwa buri munsi. So ni experience nini muri kano kazi. Muraho neza, mumeze neza? Noneho muraza kujya umfasha n'ujya uriya najya kuvuga umunyegereza mikoro nka gutya kugira ngo bigende neza. Hari n'undi nawe urashaka kuza? Okay. So kuri urwo ruhande wowe ufite mikoro. Yes, nk'uko mubibona rero twamaze kwinjira turimo imbere ahakorerwa igikorwa cya massage ndetse n'abakobwa beza bose babona baza tubwira turi kumwe nabo. Urabona ko bose barasa neza, bishimiye akazi kabo, uburyo bakora akazi kabo, ndetse turi naho bakorera akazi. Nahita nko kuri field cyangwa se kuri cya gitanda cyabugenewe bakoreraho massage. Mu kanya maze kugenda munabibona, nibagira umuntu bakorera turaza kugira amahirwe yo kubibona. Reka dore kuri ruhande watangira utwibwira wowe witwa nde? Nitwa Uwase Eva. Amakuru meze neza? Meze neza. Okay. Hirya ninde? Nitwa Noel Clemence. Umeze neza nawe? Meze neza. Wana sura ya kazi uri mu kazi. Urakoze. Hanyuma turabasuye ariko by'umwihariko no kugira ngo turusheho kugira amasomo twiga cyangwa se ubumenyi twunguka ku bijyanye na massage n'akazi kanyu ka buri munsi mukora. Eva, umaze igihe kingana iki ukora kano kazi? 3 ans. Imyaka 3. Ni myinshi wa? Myinshi cyane. So wenda sinshaka kwinjira mu buzima bwawe cyane ariko background y'amashuri imeze gute? Warangirije amasomo? Nigiye Korero Kampala. Shize imyaka 5 mvuye ku ishuri Korero. Nize mu Bashinwa. Warangirije high school? Ndi kuvuga ibya massage. Muri secondaire nize muri groupe scolaire officiel de Butaille. Primaire nayize muri Elena Bwera ni no muri école belge. Igifaransa ni munani cyane. Uri ku masaba abiri yina wa France. Bose. So impamvu ngubashije background y'amashuri nuko ari umwana ushaka kurangije amashuri muri secondaire akumva ko yabuze akazi kandi ari uburyo wenda business iri kwakira abantu, wenda turaza kubaza boss ko bimeze nakazi umuntu urangije kaminuza yakora. So ndashaka kugira ngo rero mutuganirize massage, uburyo muyikoramo, ubwoko bwa massage, uburyo akazi abantu bakakira muri societe. So wenda reka duhere kuri Eva na Clemence agira tubwira ubwoko bwa massage ukora n'ubuye. Dufite ubwoko bwinshi bwa massage, hari ziba ziri medicale, hari n'izitari medicale. Hano tugira meni niba nayibereka cyangwa se tukabasobanurira kuko dufite uko ubibona dufite ubwoko bwinshi. Dufite massage classique, dufite Swedish massage, dufite deep tissue, reflexology, lomi, scrubbing massage, Indian head, relax massage, bamboo, Hawaii, aromatherapy, Nuru, back massage, hot stone, massage medical, massage machine, tukajyana sport massage. So ni byinshi ntabwo byose babidusobanurira ngo tugere tubisobanukirwa, ariko wenda reka mbabarize nk'umunyamakuru ndabazamo nka tungahe nashaka kuba numvise ngirira amatsiko. Massage machine bimeze bite? Massage machine dukoresha machine n'amapomade atandukanye bitewe nuko umukiriya wacu yaje. Hari igihe umukiriya aza arwaye icyo gihe dukoresha amapomade ari medical. Hari igihe umukiriya aza ashaka kurelaxa gusa ariko ukoresheje machine. Dufite amapomade nayo dukoresha atari medical, nayo aba arimo umuti ariko ni ubwoko bw'amapomade atandukanye.
tuyakoresha bitewe n'uko umukiriya yaje afite ayo mavunane tukamenya pomade tumukoresha izo arizo. Clement, wowe umaze igihe kingana iki ukora massage? Mazemo imyaka 2. Imyaka 2. Umunsi bwa mbere utangira gukora massage byari bimeze bite? Nyine aba ari ibintu bisanzwe nk'uko umaze kubyiga warabimenye. Aba ari ibintu bisanzwe ariko bifitemo ubwoba bw'iki? Agura akabimenyera neza. Iyo umuntu bagiye kumukora massage arabanza akakuramo imyenda yose, wenda no ukiri umwana waruti agare yose bigenda bite? Ukuvuga ngo umukiriya yaje tuba dufite icyo tumwambika kugira ngo atambara ubusa buri ntabwo bwemewe twebwe, ntabwo ibyo byemewe. Tuba dufite icyo tugomba kumwambika, hari amaparti tugomba kumwambika natwe tutagomba kurebaho. Imyanya y'ibanga. Imyanya y'ibanga. Ntabwo batinye kubivuga se. Ntabwo mbitinye kubivuga. Ibintu bisanzwe. Ntabwo twemerewe kuyireba ko dufite ukuntu twambika umukiriya wacu no mu kanya murabibona, nimba haruza tukamukorera tugatangira gukora massage yacu rero. Bitewe n'uko umukiriya yaje, bitewe n'amavunane afite, tumuvura bitewe n'uko ameze. Clement, nk'umwari rero bwa mbere urinjiye muri chambre, umugabo araje muri babiri mwenyine, mwambitse neza nkuko cyangwa se uramuprotokoye nkuko gukora neza, wumvaga bimeze bite? Cyane cyane ko abari benshi ari byo batinya batagiye mu mwuga wa massage, ariko ni kugira ngo umuntu abatinyure bubabwire ko wenda ari bisanzwe cyangwa niba kidasanzwe kirimo mutubwire. Byari bimeze bite de experience yawe? Mbona kuvuga ngo iyo ugiye gukorera umuntu bwa mbere ufitemo ubwoba no kubona experience ufite, ariko nyine ntago biba birenze cyane. Ariko nyine iyo umaze gukorera umwe babiri witumenyera, kandi mba ndumva nyine ari byiza n'akazi keza. So umukobwa ushaka nyine kubikora nta kibazo. Okay. Cyane ko massage isaba discipline ihambaye. Iyo nta discipline ufite ntabwo ukora massage ngo ikunezeze cyangwa n'abo uyikorera ibanezeze. Hari class bahita bagushyiramo yindi. Kuki bisaba discipline? Kuki iyo discipline ni iyihe? Ni nk'imwe mu ndege bimeze bite? Iyo mu ndege. Iyo mu ndege. Ni ukuvuga ngo abantu bose dukorera ntabwo ari ibitsina gore gusa, habamo n'ab'ibitsina gabo. Ushobora kuvuga ati umugabo arinjiye mu cyumba, ukavuga umugabo ntubuze uwo ari we, ntubuze nimba afite umugore, mbese nta kintu na kimwe ubuze. Hari discipline ugomba kwitwaraho ku muntu mufite sex oppose. Urumva igitsina gore n'igitsina gabo iyo yinjiye mu cyumba hari amachangement y'amakomportement ugomba gukora. Ntabwo umukiriya nimba yinjiye mu cyumba ari umugabo ugomba gusamara, ntumuzi nawe ntakuzi, ugomba gukora akazi kakuzanye nawe agakoresha ibimuzanye, umukiriya wawe agasohoka akagenda. Kubera ko ntabwo abantu bose bameze kimwe. Hari umukiriya udakunda kuba yanakuvugisha ngo nakubaze n'izina ryawe, akaza akoresha massage yiwe agenda. Niyo mpamvu rero ugomba kugira discipline cyane cyane yuko utazi umuntu wari we. Ese Eva nkwibarize, ibice byose by'umubiri w'umuntu uzi kubimasa? Donc iby'inyuma cyane uhereye ku kirenge. Twe duhera ku kirenge. Byose urabimasa? Yego. Ibice by'umubiri byose? Ni ukuvuga ngo hari imyanya y'ibanga sinyimasa. Masa ibindi bice byose, ariko hari aho ntabwo wabyize. Ntabwo babitwigishije mu ishuri nuko. Ndaza kubaza bawe jariya. Maze bawe aragusobanurira. N'uwatwigishije twaguha nimero ukamubaza, icyo cyo ntacyo yakitwigishijeho. None se professional ntabwo byo biba bikenewe? Mu buryo buri professional. Mu buryo buri professional ntabwo biba bikenewe. Hoya. Habe na gato pe. Hanyuma Clement, ibintu byakugoye uri muri kano kazi ni biki? Bakamizo gihura nazo, hari ushobora ati wenda byarankomereye muri buno buryo bumwe cyangwa ubundi, ni biki? Cyane n'akazi katawuri imbogamizi, ariko nyine ntazo kubera yuko n'akazi katawuri imbogamizi, katagira imbogamizi nako n'akazi katagira imbogamizi. Nazo kubera yuko nyine abayaje gukoresha massage, aracyamukamukorera
nawe ukamukorera ndumva ntabyo. ese igice cy'umubiri uzi kumasa cyane ni iki wowe? Ni iki? Umugongo. So kuki umuntu yumva ko akwiye gukoresha massage? umuntu agomba gukoresha massage kuko massage ni nziza. cya mbere cyo imyakura irarekurana, cya kabiri ivura stress, cya gatatu umuntu amererwa neza mu mubiri akagira po nziza, uruhu rukaba rwiza rugahehera. Ibyo guhitamo amavuta ukoresha ukumasa umuntu ugendera kuki? Ni amavuta agomba kuba yujuje iki? Amavuta mukoresha n'ubuhe bwoko mbese? Dukoresha amavuta ava Dubai. Yego. Ntabwo manje yakubwiye amavuta dukoresha. Nayo se ndi kureba. Amavuta dukoresha yakura Dubai, ntabwo dukoresha amavuta y'ina. Ekase. Kandi agomba guhita avangamo imiti. Ina ni meza mwa. Yego ni meza, ariko amavuta dukoresha ava Dubai kuko hari ahantu hari ishuri ryigisha massage Dubai rifite umwihariko ku mavuta. Niho rero ajya kuyakura. Yarangiza yageze inaha akayavangamo n'imiti y'imyakura. Yego. Ku buryo umuntu ikanguka. Arayikangura cyane. Umuti wa mubande zacu n'ama oil dukoresha uyashyira ku muntu taranamukuraho bigahita byikora. Ese ari abagabo n'abagore ni bandi ukunda kumasa cyane? Abakira benshi ubona nabaye. Bose baraza, ari abagabo, ari abagore, ari abakobwa, bose baraza. N'abana urabamasa? Abana nta mwana njya amasa, nta mwana ndamasa, ariko abamama, abapapa, abahungu, abakobwa turabakorera. None se mbwira, kano kazi kanyu wenda abakobwa badukurikiye muri kano kanya wenda mu buryo bwo kubinspira, ni akazi katunga umuntu, ni akazi umuntu yakora akabaho agatunga umuryango cyangwa se akirihira ishuri? Kaduhere kuri Clemence, ubibona gute? Yego, kano kazi ni keza kuko gashobora kugutungira famiye, waba ufite umwana, waba ufite wishyura inzu, ukabasha kubona ibyo kurya, ukabasha kubona gusevinga, ukiyitaho, ukita kuri famiye yawe. Ese Clemence cyagiye ubwira mama wawe uje gukora massage akubwira ngo ntabwo yemeye kuko n'ubundi njye nabijemo nyine mfite umwana. Yakubwiye nyine ubimubwiye namubwiye ko ngiye gukora massage kugira ngo mbone kibasha gutunga famiye yanjye. Okay. Societe mu rugo ni akazi bakira neza nta kibazo? Kubera yuko nabo njya mbibakorera nyine baba bumva ari ibintu bisanzwe. Okay. Donc ubundi actually impamvu ni na kino kiganiro hanini ni ukugira ngo tubwire abantu ko ni akazi gasanzwe nk'uko wajya mu gikamo gito ukajya gucuruza. Famiye zigomba kwakira ako kazi mu buryo busanzwe, societe kakakira mu buryo busanzwe. Mabujije kutubwira ngo arababifata nabi, ukumva ko babahaye amazina atari meza, akakwita indaya cyangwa akagira gute. Iyo umuntu akwise ikintu nk'icyo byakira gute, ubivugaho iki muri rusange? Njye nta kintu bimbwira kuko mba nzi yuko ibyo nkora bitarimo uburaya, nkora massage niko kazi kanjye, kandi ni ukuvuga ngo uwanze kuvuga waheze mu nda nyine. Ubwo rero mugenzi icyo nshaka baravuga mu karya. Oya, ntabwo ari cyo kibazo, ugiye mu bindi bintu. Ndi kukubwira ngo mu buzima iyo ufite intego ushaka kugeraho kandi umutima wawe utagucira urubanza, kandi ibyo ukora abenshi bikorera babona ko ubwo buraya butarimo, uwabivuga kandi n'ababivuga ntabwo baba baraje kuri terrain ngo barebe. Ubwo rero njye nta kintu bimbwira. Ese ubundi ubona biterwa n'iki kugira ngo umuntu yifate avuge ko ari uburaya? Ariko nabo ndabagarukira kubera yuko nyine ntabwo navuga aho ariho cyangwa uko bimeze, wenda hari aho baba baragiye bakabyereka ibyo bintu, ariko twebwe twasa rwose ibyo bintu ntabihari. Umuntu bibaye ngombwa wamukoreye massage yishimye yanakwishimiye, bikaba ngombwa ko gusaba icyo kintu cyo kuba wenda hari ibindi birenze ibyo, bigenze utiyo bikubayeho situation nk'iyo yisanzemo? Rero nabanje nkubwira ko massage isaba discipline. Yego. Kandi dufite n'indangagaciro na kirazira. Yego. Muri ntowe cyane rwose twaratojwe. Kirema bigize bikubaho? Bigize bikubaho? Bigeze bimbaho? Uwamasa umuntu muri kumwe mwenyine igitsina gabo wenda akaba yakwifuza.
ntabwo nyine yabura kukwifuza ariko nyine ntabwo wabikora kuko waje kumukorera massage umukorera massage niyo yabikubwira ufite uburyo cy'amusubizamo aramubwira ati ndi mu kazi kanjye ahanga ntabwo ibyo tubikora kuri abo agahita agira ate arabireka ariko nyine abenshi ntabwo nyine babikora kuko baba babizi actually n'abaganga bakora akazi gatuma bahura n'abantu rimwe na rimwe bari naked cyangwa batambaye gusuzuma imyanya y'ibanga yabo kandi akazi kagakorwa nk'abaganga professionally numva ko namwe bitabananira mbese muri nk'abaganga cyane rwose turibo ntabwo turi nka turibo turi abaganga ni ukuvuga ngo n'ubundi kuba bavuga ngo indaya cyangwa se no mu kabari abakobwa bakora mu kabari abakobwa bakora muri salo nyine ni imyumvire y'abantu batazi akazi k'umuntu ndizera yuko nyine uburaya ni ubushake bw'umuntu ku giti cyiwe ntabwo wabukora bitewe ngo uri mu kazi ntabwo nyine barasobanukirwa umuntu utazi massage ngo ni iki nibo usanga bivuga ariko buhoro buhoro barimo barabyumva barimo baragenda basobanukirwa kuko hari abantu tujya twakira yagera nko kuri reception akaza akubwira ibintu biterekeranye kuko uba warize massage kandi hari discipline ugomba kugenderaho ntumuntu ubwira nabi ahubwo ufite inzira unyuzamo akagera igihe akakumva so hanyuma ndagira ngo wenda mbere gato twinjira mu cyiciro cya kabiri cy'uko tuza kureba ukuntu mukorera massage abantu munadusobanurira bimwe na bimwe ndagira ngo mutange ubutumwa ku bantu buri bantu babita amazina like batari bafata neza igikorwa mukora buri wese agira ikintu ababwira ubutumwa mwamuha hanyuma dusozeho gatoya cyambere na mbere nababwira Imana ibababarire ikindi rwose bazaze hano banadutunguye bohereza abapaparazi babaho barebe ko ibyo bintu bikorerwa muri massage ntabwo ibyo bintu bibaho ibyo bintu by'uburaya ni umuntu ku giti cye niwe wifatira umwanzuro cyane cyane ko nakomeje mubwira ko tugira indangagaciro na kirazira yego ntabwo massage ari uburaya n'abashaka kubugira uburaya ubwo ni ku giti cyabo ariko baba badusebereza izina ntabwo ari byo pe bazaze birebere hano kuri Alpha uburaya dukora massage ziri medicale zitari medicale z'amashine byose ubwo turabufite bwa massage nawe reka dusoreze kuri aka abo bantu nicyo bababwira abo ikintu nababwira nyine bajye mbere yo kuvuga bajye bamanza kumekinga sure ikintu umuntu akora no kuvuga ngo nanjye narabizamo niko nabitekerezaga ariko ntabwo ariko nabisanze so buri wese nyine afite uko abaye mu buzima bwiwe kuba ayo mazina batwita ntabwo ari byo bazaze nyine barebe bareke bose barebe ego barebe kuri Alpha ariko cyane cyane mbere y'ibindi byose bazaze barebe ndabashimiye cyane ariko mbwira abantu yuko muri kano kanya ntabwo ari abari bakiri batoya gusa ahubwo dufite n'umumama tugiye kuganiriza nawe ukora kano kazi ari hano imbere gatoya yatambuka akaza akatwegera ababyeyi abakobwa abasore bose bakora kano kazi kandi bagakora neza muraho neza yego mufatire gutya urakomeye ndakomeye cyane mwitwa abandi mwebwe nitwa Nakure Jackie mwizo nabanzi nitwa Jeanne Jeanne hanyuma kano kazi ho kamazemo igihe kingana iki amazemo imyaka 12 nagatangiye ndangije kwiga amashuri mvuga ngo y'icyiciro cya kabiri ndangije segonderi aka kazi nakizemo nkiga mu ishuri rya kinesiterapi ku ishuri igihugu kizi kuri groupe scolaire do Gatagara haba hopitale ni naho nigiye na stage niho nayikoreye nigishijwe n'abaganga ubu bakora muri bamwe muri Gatagara abandi nigishwa n'umubirigi ariwe washinze iryo shuri arizana mwaho
ndangije kwiga njya gukora i Rwamagana ndi umukobwa nkorana n'abaganga bari barashinze sabuna na massage bakambaza bwa mbere ngiye ngo uzabishobora ute ko wize kintu ukabugiye gukora massage habwa nti kuko nzi anatomy nzi umubiri w'umuntu massage ntabwo izigera inanira naragakomeje murabona ko nambaye n'impeta urako aka kazi kavuyemo umugabo gasanze mfite umwuga uyu mwuga urantunze ufite abana bangahe mfitemo abakobwa 2 n'umuhungu se uri mu kigero cy'imyaka ingahe wenda n'abatari banga mfite imyaka ingahe n'abatari banga navutse 1983 30 na almost 40. So ni byiza cyane urumva ko ufitemo experience nini ufitemo igihe kinini so wowe ibyo bavuga kuri uno mwuga wumva ni biki bitari byiza bitagushimisha uyu mwuga rero kuko ukora ukunze ukora ufasha abanyarwanda kuko impamvu uvuga abanyarwanda ariho nibanda nuko ndi muri iki gihugu uyu mwuga ufasha abanyarwanda kubera yuko nababwiye ko nigishijwe n'umunyamahanga nigishijwe no mu Belgique yatubwiye ko uyu mwuga wa massage kwa kundi urwara umutwe ukajya kwa muganga ugafata ibinini bo mu gihugu cyabo bo batajya kubifata bava mu kazi bakajya muri massage bakabamasa wa munaniro baba bavanye mu kazi kwa gutwara mu modoka kwa kujya mu mamashini bicara cyane imigongo ikaba deforme bega uyu mwuga wa massage ni mwiza cyane na babandi barwara stroke baritabiriye massage ntabwo bajya bayirwara kubera uraruhuka umunaniro imitsi y'ijosi umutwe umugongo amaguru n'umwuga mwiza cyane ufasha abanyarwanda ugiye kutwinjiza mu kindi gice cyo kuba ari umuntu ugiye ku masa kugira ngo na bamwe badukurikire mu kanya ugenda utwereka bice namwe ugenda uruhura nuko bigenda no kugira ngo nabo bazagire bazakururwe nabyo bazumve ko nabo ari ibintu bakeneye ariko tubwire ubona ari iki gikwiye gukorwa kugira ngo umwuka utari mwiza uri muri kano kazi uvemwo ababivuga nabi kugira ko abakazi buri wese yisangamo atajemo ibindi byo gusebyanya byo kugira gute ubona leta ikwiye kugira iki bikoraho aba bantu rero babivuga ni ya myumvire kumva mwabonye abakobwa batubanjirije uko ari beza bakavuga ngo bariya ni indaya ko bafashe inzobe bagafata bafite face nziza bariya bambuza akazi bagiye mu buraya bwa massage nababwiye imyaka maze imyaka 12 nakoranye n'abakobwa nakoranye n'abahungu aka kazi ni akazi keza yaba afite iyo myumvire ahubwo bazaze hano kuri Arufa tubasobanurire ahubwo bazaze bivura iminaniro baba bafite aka kazi ni keza cyane abo bivuga nabi ni iminaniro n'ugupfobya akazi kacu nababwiye ko aka kazi nagakoze ndi umukobwa ndasabwa ndakobwa none n'ubu ndacyakarimo ndi n'umubyeyi iyo aka kazi kaba ari kabi uyu mugabo ntabwo abanyemerera gukomeza gukora massage so wumva se cyane yego so ni byiza cyane numva ko tugira ikiganiro cyiza kandi tungutse ubumenyi butandukanye twumvise no business kano kazi byo gakorwa n'ibyo kateza imbere umwari w'umunyarwandakazi akaba yakwibeshaho akakobwa akagira umugabo so rero udufashe haze umuntu igice cya kabiri abantu ugenda basobanurira massage zanyu tuze kuba rero dusoreza ariko hagati aho harya nimero babashaka ngo ni kangahe umuntu waza wifuza kugira ngo mumufashe 8 25 72 2 Okay, turaza no kwandika ku kiganiro umuntu yikeneye aba yabahamagara aze bamufashe. Reka rero murebe mukurikirane murebe uko massage ikorwa twayigereye live kuri tele byose tugomba kuhava bigenze neza.
Yes, turi bigeze muri ka gace kacu rero ko kugira ngo turebe anadusobanura gakeya bitewe na topic y'uyu munsi, niba wenda agiye kudukora massage yitwa gute, hanyuma udusobanurire wereka abantu uko biba bimeze. So aka kanya rero ugiye kutwereka massage imeze gute. Murakoze. Umuntu iyo abanjije kuza muri massage kugira ngo umushyire muri mood nziza, ntabwo uhita ushyiramo imbaraga, uhita ukora ibintu byitwa amafrelage kugira ngo yumve massage wa munaniro abavanye mu kazi. Ibi byitwa amafrelage kugira ngo ntangire nyir'igikorwa cya massage umubiri we akabanza akumva massage. Ubu abatangiye kugenda yumva massage uko imera. Iyo ndangije, muzi yuko fondasiyo yose imitsi yo mu kirenge ariyo izamura umubiri wose. Iyo urangije kumukorera amafrelage uhita ujya mu kirenge, ya mitsi yose ugenda uyikanda. Ariko kuyikanda mu kirenge ntabwo ari buri muntu wese. Ntabwo umugore utwite yaza ngo uhite umukanda hano kuri tando d'Achille. Ibi ubikora ari umuntu utatwite, ukamukanda mu kirenge. Iyo atangiye kumva massage n'ibitotsi bitangira kuza, wa munaniro wose ugashiramo. Warangiza mu kirenge ugahita noneho nyirizina ukajya muri massage, ukinjira muri profo ukamukorera massage. Noneho nyirizina ugukanda imitsi n'inyama izizamure ukazikorera. Akaguru ukaba urakarangije. Ukarangiza kubera mu cyubahiro cy'umukiriya, uyu aba ari umukiriya w'imena. Ukongera aho urangije ukamutwikira, ukongera ukajya ahandi. Akandi wenda kihore niba ari kimwe nka kariya. Noneho ukahita ujya mu mugongo. Uku ugahita umukorera umugongo. Kara kantu bari kumushyira mu mutwe nta kantu gakora umutwe, gakora Indian head. Ubwo kamazu gatanga iyo bagukoresheje bigatanga umusaruro. Gatanga umusaruro yuko stress zose zitazivamo, amavunane yose akagenda. Okay, mu mugongo twagiye mu mugongo. Wirinda kumasa kuri vertebre, keretse iyo aje akubwira ko afite ikibazo cy'intuza cy'umugongo, uhita ujyana ibikumwe ibi colonne vertebrale ukayirenga, ugahita ujya ku mugongo. Urabona ko massage yatangiye kumusinziriza. Birabujijwe umuntu bariho bakora massage kumukangura, kuko wa munaniro aba afite ntabwo uba uriho umuvuri y'umukanguye, cyangwa ugiye mu biganiro ujya kumuganiriza, kuko aba yaje kuruhuka, ntabwo aba yaje kuganira. Ayo mavuta murakoze. Ijosi ugeze? Oya, ndacyari mu mugongo. Aha ni kwa kundi mu bitugu, kwa kwicara cyane mu biro, gutwara amamodoka. Hano kuri za plante hakunda kubabara. Ko niyakunda
gukora cyane, naho uba ugomba kuhamasa. Warangiza intoki ukazikorera za flexion. Yego, ndarangije gukorera umukiriya wanjye massage. Bana ko yatangiye gusinzira. Noneho iyo urangije umukorera ino massage bayita petrissage. Za manevre zose ukazikoraho. Ugenda umukandakanda ariko wamutwikiriye. Nkamwe mu bireba kwa kundi basebye umuntu ngo akora ngo ni gute bajya mu cyumba bakabakora massage. Mwabonye yuko aho ndangije ntwikira, ntimwigeze mubona ko ari ubwambure bwe mubona. Nawe ubwe kandi iyo umutwikiriye uko yumva bimuvuye neza, nta kibazo agira. Ubu twagiye. Ese mama ngaravuga ngo habaho ngo na za body to body? Oya, ibyo ntabwo nabyize. Nababwiye ko iyi massage nayize mu ishuri. Iyo massage se ubwe iremewe ujye yumva ariko ibyo ngibyo ntabwo ngewe mbiha agaciro. Nababwiye ko nge nize kinesiotherapy. Mu byo nize ibyo ntabwo nigeze mbyumva. Ibyo ni nka ya materime y'abastari bavuga. Nk'aya materime yaje rero nge ntabwo nyaha agaciro, kandi kirenzeho nge ndi n'umurokore. Nk'ibyo ngibyo iyo bije ntabwo amatwi yanjye abyitaho. Nge nkora umwuga wanjye nigiye kugira ngo ntongere abana n'umugabo. Ubu twagiye soreze ku ijosi tubwira ngo ibibazo by'amastroke ngo nibiki. Aha ku ijosi haba imitsi yo hano. Iyo umuntu yakoze akazi kenshi ibibazo byamurenze, aho kugira ngo abibwira abantu baruhuke bamugira inama akabigumana, ni kwa kundi ukumva umuntu stroke yamurenze. Ariko iyo umukoreye massage hano hari udutsi umukorera akaruhuka. Warangiza ukajya no mu mutwe ukamukorera massage. Iyi massage ndiho mukorera y'umutwe bayita drainage, iruhura umutwe. So nuko bimeze rero, nago twafata isaha cyangwa iminota 40 igero kinini runaka tureba massage yose, ariko agiye tunyuriramo gakeya iby'ingenzi abantu ashobora kuba bitaho iyo umuntu aje kuruhuka. Hanyuma Mauja gira hino gatoya turi gusoza ikiganiro cyacu. Hanyuma mumaze kubona aka gace nababwiye ku buryo batweretsemwo massage uburyo zikorwa, ariko ni byinshi bakora massage zitandukanye z'ubwoko bwinshi, gusa batweretse dukeya bibandaho nyine iyo bari kugira ngo umuntu aruhuke cyangwa se akire ya minaniro. Ariko ni byinshi cyane, muzaza kubireba nimuza muri Alpha, cyane ko mwabonye ko abantu babikora bafite experience kandi babikora neza. Hanyuma turayi kumwe nawe boss, meze neza? Meze neza cyane. Tugiye gusoza ikiganiro, ariko byaba byiza dusoreje wenda n'ibyo twibagiye kubwira abantu ukabigarukaho, ndetse n'udushya mufite, promotion mufite se zo gufasha abantu se mubasanga mu rugo kubijyanye na sauna, nako nabonye muzigira bigenda bite. Reka tuguhe umwanya uba ari byo usorezaho. Ni ukuvuga ngo dushya dufite two ni twinshi. Icyo nabwira abantu badukurikiye cyangwa se bazareba iki kiganiro, muri Alpha tugira udushya twinshi. Mbese bateye amatsiko namwe muzaze mwirebere. Nko muri sauna abakiriya kenshi baje batugana, hari igihe tubakorera massage tukabongeza sauna y'ubuntu niba yishyure. Tugira n'amatike tugurisha ku bakiriya, tike 5 bazishura 10,000. Ubwo urabyumva tike imwe iba igura 2,000.
nta garanti zigira ushobora kuzikoresha ahantu hose muri bizinesi yacu cyangwa ukazihereza n'inshuti zawe zikazizana. Ikindi ni uko mwabyumvise ko abakobwa dukoresha baba ari abantu bize massage, nta kibazo ushobora kugirira muri bizinesi yacu. Hari abantu bajya bikanga bakavuga se turajya muri massage, akenshi ukabona ntabwo abakobwa bakora massage babyize, ngira ngo mwabibonye ni abahanga cyane. Ikaze rero muri Alpha Therapiste Sauna Massage. Thank you so much. Byinshi twaganira ariko bikeya by'ingenzi turabiganiriye. Wakoze cyane kutwakira muri business yawe, hanyuma contact abantu bazumvise tubashyira no ku kiganiro, izo promotion zibacike, ubwiza bwa massage y'umwimerere ivura iruhura byose ni hano muri Alpha. Wakoze cyane. Namwe murakoze cyane. Ciao. Mwakoze. Mwakoze, bye.